Kongiye kubaha ikaze tunabasuhuza inshuti zacu mukomeje kudukurikira kuri cyane yacu. Twizere ko mumeze neza aho muri hose, mufite kuraje nyinshi na energy nyinshi. Tworo dukomeje n'amasomo ya video editing, tukaba tugeze muri indi somo rishyashya aho tujye gukomeza rya nitwa soje ubushize mu ngingo ya annotations, aho twize izi ngize byiri, tukaba tujye kwiga zine byiri, ize byiri tukazaziga mu masomo ataha. Tujye kwiga rero icyo bita shapes. Shapes rero ni ibishushanyo ushobora gushyira muri video yawe bitewe n'icyo ushaka kwerekana, cyangwa se bitewe n'icyo ushaka kwigisha. Nk'abantu wenda bashaka kwigisha ibintu by'imibare cyangwa se n'ibindi bigiye bitandukanye, sinzi ubwo byaterwa n'icyo umuntu ashaka kwigisha muri video ye. Rero reka dukomeze turebe ukuntu babishyiramo. Uraza hano ukaza kuri annotation, ukaza hano hejuru kuri shapes. Nk'uko twize hano harimo option nyinshi, uraza hano kuri shapes noneho ugahitamo icyo ushaka gukoresha. Ariko wenda duhitemo inyenyeri tuyizane tuyishyire hano. Iyo imaze kuza hano muri video, uraza hano kuri kano kantu ko hasi ugakanda kuri clavier yawe cyangwa se keyboard ahantu handitse ngo shift, ugakandaho noneho ugakurura kugira ngo iki gishushanyo twashyizemo kidata forme yacu cyangwa se kikaba kibi. Wenda reka turebe tudakanze shift ukuntu byagenda. Urareba ko gihita gita forme yacyo nikize kiringaniye, ariko iyo ukanze shift kwa kundi kimeze umwimerere wacyo, iki gishushanyo gikomeza gukura kikaba cyiza kurushaho. Bityo reka dugishyira hano mu nguni, dufate wenda n'iki gishushanyo cya triangle gifite impande eshatu, ushobora kukizana hano tukande shift kugira ngo kibe kinini, tugere gutya ukakizana hano gutya. Urareba ko ushobora ushatse nyine kwigisha ibintu bijyanye n'izi shapes, ushobora kuzifashisha hano wenda mu bantu bigisha ibintu bijyanye n'amasomo y'abana ndetse n'ibindi byo bitandukanye. Sinzi kuba barabishyizemo hano ni uko ari ingenzi ku bantu nyine babikoresha. Ubwo nawe nimba ubikoresha wazabikoresha uko ubyifuza kandi ukabikoresha neza. Naha ni rectangle cyangwa se igishushanyo gifite impande enye, urakurura gutya n'umusore kumushyira muri cadre imeze gutya n'ibindi byinshi. Harimo ibintu byinshi ubwo muzajyemo murebe nyine uko bimeze. Ikindi tugiye kwiga rero akaba ari cyo cy'ingenzi cyane kurusha ibindi ni aka option bita ngo blow cyangwa se highlight. Highlight ni uburyo werekana ikintu cy'ingenzi muri video kugira ngo abantu babashe kucyitaho cyane bitewe n'irangi washyizemo cyangwa se bitewe n'ikimenyetso washyize muri video. Urugero reka tuzane iyi website nabashije gufata screenshot yayo. Wenda turashaka kwerekana iyi ngingo ya munani aho ivuga ati over 2 billion and 6 people around the world use YouTube every month. Abantu bagera kuri miliyari ebyiri na miliyoni 600 bakoresha YouTube buri kwezi. Yere iki ni kigeranyo na gikozo na filime ubwo ushatse wajya kuri channel yacu kwireba. Uburyo gukora video bisigaye ari byo bigezweho cyane, tukaba turi kwinjira muri mu isi ya video. Akaba ariyo mpamvu twafashe umwanzuro wo gukora aya masomo ya video editing. Reka rero dukomeze duhere kuri kano ka mbere. Aka ka mbere kanditse ngo blow ndakeka twarabyize kuri muri Photoshop, uburyo ukoresha aka kantu ushaka guhisha ibintu runaka. Wenda turashaka ko iyi ngingo ya munani itagaragara, turata dufate kano kantu ka blow tugashyiramo hano noneho urarako gafite hano ku ruhande rwako hariho utuntu tumeze nk'utuzeru, akaba ari aho iki gishushanyo kigarukiye. Turaza rero tuzamure gutya no tugafate tuze dupfuke hano ku ngingo ya munani noneho tuze dukurure gutya tugeze hano. Urarako ingingo tuyipfutse ntabwo iri kugaragara. Bikaba rero bikunze gukoreshwa mu gihe wenda hari ikintu ushaka kurinda ubusugire bwacyo cyangwa se hari ikintu ushaka ko abakurikiye video yawe batabona.
wenda nko mu makuru iyo bashatse kwerekana umuntu wibye cyangwa se wakoze ubugizi bwa nabi kugira ngo barinde wende icyubahiro cye bakamuhisha amaso bakamuhisha isura n'ibindi rero nuko ngo kubigenda bikorwa wenda no kuri iyi video reka tuze dushyireho blog gutya uraza gutya uno musore ukaza ukamupfuka gutya wenda amaso kugira ngo abantu batamenya uwariwe gutya urareba rero ni du playing ntago ushobora kumenya wariwe wenda bitewe nuko tushaka ko abantu batamenya ko ariwe akangaka kandi rero gakora neza nka blon akangaka ariko nyine kaza gafitemo utuntu tumeze nkaho nk'utu rectangle twinshi reka tubikore kugira ngo bigaragare neza akangaka niko navugaga urarera blon ukuntu igaragara isa nkaho iringaniye nyine ariko akangaka kameze nkaho gagize gute kabyina gafite mutuntu tumeze nk'udukare akangaka rero nako uraza ukagashyira hano kuri isura y'uyu muntu ku buryo atagaragara urarako rero atari kugaragara reka rero tuze nako tugashyire kuri cya kinyamakuru gutya ushobora kukazana hano ku kinyamakuru naha ukwaza wenda ugapfuka ikintu ushaka kucidagaragara wenda inyingu ya 10 reka tuyipfuke cyangwa se tuze dufuke hano hasi ushobora kuza hano ugapfuka ukaza ugapfuka ibi byose kunyine kugira ngo umuntu uri kureba video yawe atabibona rero harano handitse ngo hano ku ruhande intensity uraza kugabanya kugira ngo tutuntu tube duto cyane nyine gutya ukugabanya niko pixels yene ziba ntoya cyane kurushaho uko wongera niko pixels genda ziba nini gutya urora ko ntago bigaragara ariko turiya tuntu twudukare tugiye tuyipfuka ntago tugaragara neza ariko nituza kuri intensity tukongera biraba binini cyane nyine bise nkaho bipfuka cyane bibe binini bino izi kare ziri muri iyi option twagiye rero n'indi option izi twashoje reka tuzisibe kugira ngo zitatujijisha twagiye ku yindi option iyi option ni option nziza cyane yitwa highlight ni uburyo ushyira ikintu nko ku kinyamakuru ugashaka kwerekana ingingo y'ingenzi cyane wenda reka tugire gute twerekane ko ingenzi ya 10 ya 7 ari ingenzi cyane turaza gutubikore gutya dushyireho aka kabara k'umuhondo gutya urara ko ni du playing urara ko bigaragara ko iribara ry'umuhondo rikwerekana ikintu cy'ingenzi cyane iribara rero dushobora no kurihindura tukaza hano yukanzeho kuri hejuru y'aka kantu nyine twashyizemo hano hahitaza settings kuri properties hano nyine urora ko hari ahantu handitse ngo opacity ushobora guhindura gutya ukagabanya ubukana bw'iribara cyangwa se ukaza hano ukarihindura ugashyiramo wenda icyatsi ugashyiramo umutuku byaterwa nyine n'icyo usha kwerekana nyine uko bishyira noneho iyo dukoze invert ibyo twa selectionye bisigara ari bizima noneho ibyo tuta selectionye bikaza biri muri indi bara noneho reka ibara ndareka turishyire wenda nk'umukara gutya urara niryo rigaragara ryo nyine nidushyira ku muhondo iki kintu dushaka kwerekana n'icyo kigaragara cyonyine none nitukuraho kano kano ka infat bisubira uko byari bimeze isomo rero reka turigare kizangaha naho ubutaha tuzagenda tubikora bino byose mu ma video mu myitozo turebe uko bikorwa kugira ngo tugire gute tumenye uburyo bikoreshwa ndetse naho bikoreshwa naho ubutaha rero mu yandi masomo ciao duhure mu yandi masomo bye.